Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kureba indirimbo Forever, ni indirimbo ya Shike afatanyije na Abaga, indirimbo ivuga ati: "Iteka nyituye abakundana mwese, ibaryohere." You are welcome. Nzi ko urukundo rimwe na rimwe rubabaza, gusa ibi ntabwo birangiye, kuko igihe cyose undi hafi ibintu byose birakora. Mukundwa, igihe uzaba ukeneye imbaraga ndahari nk'umusirikare, igihe uzaba ufite ubwoba unakonje ndahari kugira ngo ngushyuhe. Ntabwo mu by'ukuri nzi igiciro ufite kuri njye. Tuzaba turi kumwe iteka, iki gihe tuzaba turi kumwe iteka uko ibihe byagenda kose, iki gihe tuzaba turi kumwe iteka. Tuzaba turi kumwe iteka, iki gihe tuzaba turi kumwe iteka, uko ibihe bizagenda kose, iki gihe bwo azaba ari iteka. Ntabwo wigeze ugerageza kuntwara umutima, nanjye sinigeze mbigerageza. Iyo mfite iminsi mibi, wowe utuma mbasha kumwenyura. Ntabwo nzi ukuntu ubigenza ugatuma nseka, gusa mukobwa uransetsa rwose. Niba narigeze kukubabaza mukobwa, nsabye imbabazi. Mukobwa nshuti yanjye, igihe uzaba ukeneye imbaraga nzaba mpari nk'umusirikare, igihe uzaba ufite ubwoba unakonje ndahari kugira ngo wishyure. Ntabwo nshobora gusobanura igiciro ufite kuri njye, gusa tuzabana iteka, iki gihe tuzaba turi kumwe iteka, uko ibihe byagenda kose, iki gihe bwo azaba ari iteka. Yo, after we pick a date, after the ring and the cake, Igihe tuzaba tumaze guhitamo itariki, tukambikana impeta, ndetse na pasiteri akaduha umugisha, ndetse ukazana ibintu byawe byose, nyuma yaho tuzagira abana babiri. Mu myaka 5 tuzajya dukorera amafaranga y'ishuri ry'abana. Nyuma y'imyaka 10 tuzahura n'ibibazo bishobora kutugerageza, gusa igihe imvura izaba igwa nzakubera umutaka mukundwa. Ku isabukuru y'imyaka yacu 20 tuzaba tukiri kumwe ndetse twishimanye. Nyuma yaho, nyuma y'imyaka 30 tuzaba dutangiye kumva dutangiye gusaza, nzajya ndeba isura yawe nziza nkomeze kubona ari iy'agaciro. Nyuma yaho ushobora kuzatangira guhura n'indwara, ariko nzaba hafi yawe nkomeze ngufate ikiganza, njye nkuririmbira ndetse nanagusomere umunsi wose twirirane. Ntabwo mukobwa nzagusiga kuko ngukunda iteka. Mukundwa, igihe uzaba ukeneye imbaraga nzaba mpari, igihe uzaba wumva ukonje nzaba mpari. Mukundwa, ntabwo nzi igiciro ufite kuri njye, gusa ni cyinshi. Hola hola, yari Safaji nk'ibisanzwe. I hope you enjoyed this.